gendeye ku mafaranga kuko nabonaga ari umuntu uracyamukunda bivuze ko ukimukunda rero cyamukunda pe siko nta kintu twigeze dupfa wenda usibye iyo case yabayeho yo guhura n'ibibazo gutyo nkapfungwa wenda nk'umuntu wari usigaye mu mafaranga nawe agahinduka nge nifuza ko bibaye bishoboka yazambera n'umugore. Aha ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri cy'ibishoboka bisanzwe ngiye kubasuhuza kandi ndifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi kuwundira kandi nzere ko mumeze neza rero mwese aho muri abari mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'igihugu mwese ndabasuhuje ndetse nshimira wowe wakoze subscribe by'umwihariko wowe wandika comment ugatanga inama n'ibitekerezo ndagushimira cyane. Uyu munsi ndi kumwe nshatse nakwita umugabo ko wagizeho umugore nta kibazo nubwo utaragira umwana turi kumwe turi izina ryawe siko nzaryandika ni Theoneste nuko ukunda kurya impamvu nkunda kuryibagirwa nuko nta muntu nzi witwa gutyo nta muntu tuziranye nyine witwa ibyo zina niyo mpamvu nakunda kuryibuka ni byiza ubwo noneho nukuri zirikana ni Theoneste nta wundi muntu uzagira ndi kumwe na Theoneste turi kuganira murabizi ibibazo yahuye nabyo by'amafaranga ibibazo by'amafaranga rero ntibijya birangira ntago byararangira twabumenya avuga ati mfite umuntu ndimo amafaranga yari amafaranga nari isaha ariko uyu munsi yamamagara ambwira ati naricaye nigira inama nk'umugabo ntawe nagishije inama arambwira ati naricaye nigira inama nk'umugabo hari icyo nifuza kuvuga hari ijambo nifuza kubagezaho niyo mpamvu twicaye ariko ndabanza guhikaze turakwakiriye. Yego murakoze cyane umeze neza meze neza ntari bipe urakomeye meze neza cyane kabisa bambwiye uti ndifuza ko tuganira ndavuga uko biri kose buriya bifite imvano nk'uko watangiye ubivuga yifuje ko twongera kuganira muribuka ubushize nganira na Lise twagiye mu bintu by'imaka cyane n'amafaranga mwayemera ndayanga mbwira ati jewe aya niyo nemera atandi sinyemera tujya mu bintu by'imaka biratinda byabaye bibi cyane ariko jewe naje gutaha ngeze mu rugo ndicara ndatekereza nk'umuntu w'umugabo ndeba ukuntu najya niruka inyuma y'umuntu mubaza ibintu yemera bimwe atabyemereye ibindi abyemera mbona bitari ngombwa bidakwiye. Je rero nifuje kongera kukuganiriza kugira ngo nkubwire wenda icyo natekereje. Yego je natekereje kuba namuha amahoro naho akagumana amahoro ye akazabikora uko abyumva bira bintu byo guhora wenda uraburiuka kubushize yambwiraga ati jewe wenda nzajya ngo make mvise ko yatangiye ambwira ngo yakayamaye mu kwa gatandatu numva ni ibintu biri kure cyane ariko je nk'umugabo numvaga nifuza kuba namureka nkamworohereza akajya yamukoya yabonye hatabayeho ibintu by'impaka no guhangana dore ko buri Lise nubwo wenda haje ibi bibazo by'amafaranga mba numva kumutakaza atari ibintu binyoroheye. Tutarakomeza aho rero uvuze ijambo ryiza uravuga ati ndaricaye nigira inama sanga ntakwiye gukomeza kwishyuza umuntu ushoroje wari ukivuga ariko ukurikizaho akajambo kavuga ngo nasanze ntakwiye kumutakaza nagira ngo tube dusubiyeho inyuma gato umbwire muri cya gihe mwari mugikorana business yego umubano wanyu hari ukuntu buriya Lise atigeze azimiza ngo avuge ko mwakundanye cyangwa ko mwabanye yego nagakunda kubivugaho cyane nagabikunda no kubigaragaza kuri kamera mwarakundanye nk'abasheri yari afite ahaba wari ufite ahuba waramukundaga nyine nk'umusheri cyangwa umuntu uzaba umugore wawe byari bimeze bitubundi ukuntu byatangiye nkuko natangiye mbibabwira. Yego Lise yari inshuti yanjye twamenyaniye ahantu mu gipangu yabagamo ngiye naje nkimusangamo wagikodeshamo nanjye nzariho nkodesha turakundana tuba inshuti turamenyana turaganira bihagije ambwira ubuzima bwe mubwira ubwanjye tugera no ku rwego rwo gukorana iriya business tuyijyanyemo mbona ni umuntu ushoboye gukora. Mwarakundanaga se icyo gihe nk'mukundana twarakundanaga pe ku buryo na n'isaha yo turi hano
hari igihe wenda mbona mpindutse ukuntu mbona adashaka no kwerekana ko wenda twigeze tumenyana cyangwa ko twabaye inshuti, ariko biriya byose biterwa na kiriya kibazo cyari amafaranga. Ubundi ntabwo biriya byigeze bibaho pe. Ubundi mbere twari dukundanye tubanye neza nta kintu namushinja. None twagize no ku rwego rwa kuriya kuntu twajyanye muri iriya business, mbona ni umuntu ushoboye gukora agakora nkumva biranejeje ko nanjye numvaga nkunze umuntu ukora. Mbese nta kintu namushinja pe. Twafatanyije guhiga amafaranga turanakora biremera, nuko nyine haje kuba mu kariya akabazo ko kuba naragize kiriya kibazo cyo gufungwa. Wenda umuntu ugeze mu mafaranga arahinduka, amafaranga byari ikindi kintu. Amafaranga yo nima ahantu hose ku muntu wese arahinduka. Amafaranga yarahinduka pe. Amafaranga arahinduka agahindura umuntu akabyara ikindi kintu. Jewe ntago nari nzi ko yampinduka ngo bigere hari. Igitekerezo rero ugize utubwiye wakize ryari kugira ngo wumve ko ugomba guheba amafaranga ahubwo ugakurikirana urukundo, byo wabitekereje hute? Uwo mwanzuro wabifashe uti? Yewe impamvu ko nabonaga amafaranga yakubanye amafaranga wakamejeje ndajya kurega. Keza ntago byabura nawe ari wowe, nawe ubwawe ari wowe watekereza amafaranga. Rega niyo tugize muri iyi si umuntu wese udafite amafaranga aba ameze nk'umuntu kizi ko nabivuga, ariko aba ameze nyine nk'umuntu udafite. Mbese nawe ubwawe urireba ukumva uriyanze kuko amafaranga niyo ayoboye iyi si. Rega nawe urabizi. Ariko gusa nyine ngiye naje gutekereza, ndicara mbitekerezaho, ndavuga se buri munsi nzajya mpora mpanganye n'umuntu kubera ikibazo cy'amafaranga. Ubu tuvugana ngiye ubwanjye sinanamuhamagara ngo anyitabe, kuko cyeka ko igihe cyose muhamagaye abazi neza ko nta kindi ngiye kumubwira. Iyo muhamagaye ntago akwitaba, ntago ajya anyitaba pe. Ngiye rero nabonye ko amafaranga ariyo yabaye ikibazo. Ngiye rero nifuza kumworoha. Ubwo iyo muhamagaye agira ngo uramwishyuje, abazi neza ko ngiye kumwishyuza. Rero ngiye mba numva icyo nakwisabira, niba wazongera ukampuza nawe, ngewe nkamwereka ko namworohereje nkuko yifuzaga kumpa make kazajya yamukwa yabonye. Biriya byo kumbwira ngo azayamamuka, nawe urumva umuntu wambwiye ngo azayamamuka wa gatandatu turi mu kwa kabiri ni kera cyane pe. Rero urumva nawe wamugani by'amafaranga nabyo ibintu by'amafaranga ndabizi cyane. Hari n'igihe ufite amafaranga ejo ukayabura, wenda wamugani wasanga nta n'ikintu afite. Ariko nanone ntago byagakwiriye kuba intandaro yo kuba twashwana kubera amafaranga. Jewe ndumva bivuze ngo urifuza ko mwongera bwa bushuti bukagaruka. Ngiye ndumva twakongera tukaba inshuti tutagendeye ku mafaranga, kuko nabonaga ari umuntu. Uracyamukunda? Bivuze ko ukimukunda rero? Cyamukunda pe. Ariko nta kintu twigeze dupfa, wenda usibye iyo case yabayeho yo guhura n'ibibazo gutyo nkapfungwa. Wenda nk'umuntu wari usigaye mu mafaranga nawe agahinduka, naza nkasanga yarahindutse kubera amafaranga. None se ujye ubyibuka ko uriya mubyeyi afite umugabo, afite n'abana? Umugabo yarabimbwiye ko bamufite. Buriya gukunda turakunda, ariko urana gukunda tujye dushyiramo ubwenge. Urabizi neza ko amufite kandi. So ngiye ntago mpakana ko ntabizi, kuko nyuma yarabimbwiye. Burya twavuye hano nyimara kumubona, mayo twagiye tuvugana kuri phone, none hanyemerera ko umwana mufite afite n'umugabo. Ariko aza kumbwira ko nubwo afite papa w'umwana ntago babana. Nuko nawe ari bana. Ngo rero ngiye ndumva bitambuza kuba nakongera kumukunda, kuko byose nasanze byose ari kimwe. Byose ni kimwe. Byose ni kimwe pe. Kuba wenda harabayeho icyo cyo kuba afite umwana akaba afite umugabo. None n'ukuntu wenda twari dukundanye, n'undi cyaduteranyije ni case y'amafaranga. Ariko ndumva namworohereza nayikasa naho yoroha, akumva ko mworohereje, ahubwo tugakomeza n'ubundi tukabana nk'uko twari tubaye. Njyewe ariko nibazo ndi kukwibariza, ntago ndi kuguca intege. Yego. N'utubazo ndi kukwibariza gusa, uragenda usubiza. Hanyuma se uracyari umusore mutoya, hari umwana ufite? Oya nawe. Nta mwana uragira. Uracyari umusore muto, nta mwana ufite, uriya n'umubyeyi afite abana, yagize umutware, uretse ko umugabo akina hari wenda nubwo batabana. Kuki ushaka gukomeza
kwizirika ku muntu ukuruta, icyo ni icya mbere. Anakurusha byinshi kuko umuntu burya umuntu washatse wabyaye aba atandukanye n'umuntu utarashaka kuko hari ibyo abakurusha. yego Kuki utahindukira ngo uvuge ati reka ndebe urundi ruhande nshaka umukobwa tungana cyangwa mpindura ubuzima ahandi, ariko ukaba ushaka kuguma kuri wa wundi kandi ubizi ko rimwe na rimwe bishobora kuzakubera ibibazo bitewe n'umugabo we yashobora kuzabizamo. Kubera iki? yego birumvikana. ariko yewe urabona buri muntu wese w'umusore cyangwa w'umugabo agira urugo ashaka kugira ngo azagire iterambere. uriya mukobwa rero jewe wenda nubwo ari umumama agiye nyikomeza kwishyiramo ko ari umubyeyi naramaze Mama Gaëlle. Jewe kuba afite ibyo byose ngiye mba numva ntacyo bimbwiye. Ikiriho bitewe n'ukuntu wenda twabanye n'ukuntu muzi, nzi ko ari umuntu uzi gushakisha, nzi ko ari umuntu mwahigana ubuzima. Jewe natekereje ku byo nahombye, nzi neza ko n'ubundi twongeye tukaba inshuti tukongera tukihuza, n'undi nta cyambuza kuba twakongera kugira na business, kuko nabonaga ashoboye gukora pe. Ibaze ko ntago ari umunebwe, ntago ari umunebwe pe. Ibaze ko hari igihe yakoraga kuva mu gitondo tukagira nka saa 8 akiri mu kazi, za nijoro noneho wenda agiye naba navuye mu kandi kazi ntacyo naniwe, nkaza nkaryama saa 8 nanjye nkajya kumusimbura, nanjye nkakomerezaho nawe akajya kuryama. Hano twakoreraga rwose twagiraga n'abakiriya kubera ko nta gihe na kimwe twapfushaga ubusa. Igihe cyose umuntu wese wakeneraga icyo kunywa n'icyo kurya igihe cyose yarakibonaga. Ubwo rero ngiye nkurikije ukuntu muzi mba numva pe twakongeye tukaba inshuti n'undi tugakomezanya ubuzima, abaye abyemera atari ukubimara. Nkaba nifuza ko twazongera tugahura tukaganira, wenda nkabimubwiraho nawe wenda akambwira uko abyumva pe. Kuko arega wenda urakeka azabyakira neza akabyemera. Yemamya ko wenda ashobora kuzabyakira neza, wenda sinavuga 100% ko wenda nkeka ko yabyakira neza, kubera ko nanone sindi mu mutima afite uko atekereza nanjye nkagira uko ntekereza. Ariko ngiye naje gusanga impamvu nyamukuru ituma wenda tudahuza neza n'iriya kesi y'amafaranga. Abazi neza ko mwiki ko n'ubu sinanamuhamagara ngo anyitabe, iyo muhamagaye arankupa kuko abazi neza ko nta kindi giye kumubaza ari ya mafaranga. Icyo cyatumye rero atongera no kunyitaba. Niyo mpamvu nkubwira wowe, kubera muri inshuti musanzwe muganira, wazamuhamagara ibyo byo reka ukazongera ukamfasha ukongera ukaduhuza. Ibyo ntacyo kuganirizaho mwumva uko abyakira n'uko abitekereza, njye nawe nyine tukareba ko twakongera tukihuza. Hanyuma umunsi umugabo we yabonye ibi biganiro tuba dukora, akakubonana, akaba yarakubonanye n'umugore we, akavuga ati umuhungu kuntwara umugore, akaba yaza nawe akavuga ati nyine urumva nawe umuntu wambuwe umugore, kuko we umugabo we niko yaba abivuga. Ntago uri kumva ko uzaba uri kwishyira mu bibazo, kongera kujya mu manza uburana n'umugabo umusobanurira uko wahuye n'umugore n'ibintu birebire. Ntago uri kumva ko bishobora kuzakugora. Yewe natangiye mubwira hanini, ni nayo mpamvu nshaka ko wowe uzampuza nawe. Birumvikana nimba imubwira hagati yanjye nawe, afite uko azabyakira. Ashobora kuzambwira ati nabyemera cyangwa se ibyemera. Ubwo rero urumva n'umundi hagati yanjye nawe igisubizo niwe usigaranye igisubizo. Kuko n'umundi ashobora kuzabigura, kuko n'umundi kubera ko umugabo we batabana, ntangiye ndumva nta nibirenze pe. Ndumva nta birenze, ashobora kuzabyemera cyangwa akabyanga. Niyo mpamvu nifuje kugira ngo wowe uzampuze nawe, mwibwirire igitekerezo kindimo. Ubwo wenda afite uko azabyakira, ko nkeka ko no kuba wenda njyewe ubundi nakabaye narabimwiganirije, ariko kubera nta muhamagara ngo anyitabe bitewe n'ikibazo dufitanye cy'amafaranga, niyo mpamvu njyewe nifuje uyu munsi kuba nakuganiriza igitekerezo mfite, wowe uzakimwongereze. Ibyo ni byo kandi ni byiza. Buriya urukundo rujya aho rushaka, n'uwo ukunze buriya
abyakira uko abishaka, ibyo simbyanze rwose kubahuza, nzabikora. Ubwo ibindi ariko bitazagenda neza nyuma uzifasha. Keza rega buriya nagufashe nk'inshuti kuko kuba buriya impamvu buri ibintu bijemo umugore n'umugabo babanye babyaranye biba birebire, n'ibindi byose uzadufasha kandi bizakunda, biba birebire kuko impamvu bizakunda n'ubu sinari nzi ko namubona. Rero kuba naragize amahirwe ukanampuza nawe ukampuza nawe atabizi, buriya yaje hano atazi ko ari buhansange, yatunguwe no kumbona hano. Rero n'ibindi byose nzi ko bizakunda uzabidufashamo, kuko we ni inshuti yawe, muravugana, uramuhamagara akabasha kukwitaba, ariko njye sinamuhamagara ngo anyitabe. Ubwo rero ndizera ko n'ibindi byose uzabidufashamo. Nuko harimo nuko buriya amafaranga ni mabi, nuko harimo utwo tubazo tw'amafaranga burahita avuga ati ngiye kunyaka amafaranga, ariko nibirangira ntabwo byabura, ntabwo byabura, muzajya muvugana, ntabwo yabura gutekereza ko ari amafaranga agiye kumwa. hanyuma gusubira iwanyu byo ntabwo gisubiyeyo mbese. Ubwo nasubira nkajya gukorera iki ko n'ubundi navuye n'ubundi nje gushaka ubuzima, gusa nakongera gusubira njya kumara iki koko, gushaka utundi dutungo worora. Ubuzima bwo mu cyaro ntekereza ko bworoshe kurusha ubw'ina. Birumvikana bworoshe kurenza ubw'i Kigali, ariko nanone wibuke ko nta utwo nanifite twose natugurishije, nta tundi nasigajeyo ngo wenda ndajya kudutangiriraho ubuzima. Birumvikana ngomba guhigira amafaranga i Kigali nayabona, ahubwo akaba ariko nasubirayo ngiye kugurirayo utundi kugira ngo nongere norore utundi. Ariko ubu two nari mfite twose naradutanze, nta na duce usigaranye. Ntatwo pe, twose nari nadutanze. None nawe bari kuzakwishyura kubera urukundo urayahebye. Ntabwo ari ukuyaheba, njye ni uburyo bwo kumworohereza kugira ngo yumve atuje, nanjye nsigare numva nduhutse. Ntabwo ari ukuyaheba, wenda namara kumva ko nakimwishyuza cyane azagira isoni yaguye, azajya agira isoni avuga ati se nk'umuntu twari inshuti akemera no kunyorohereza ubuzima, kambwira ati jya umpaye ubonye, bizatuma wenda nawe bituma wenda yumva agize kuraje yo kunyishyura. hanyuma kuba wabana, kuba ushaka gukomezanya ubushuti nawe cyangwa urukundo, ni ukumukunda nk'umuntu wifuza ko yakubera umugore, ni ubushuti busanzwe cyangwa ni ugukundana byo kwenjoyinga, ni igiki hagati, ni igiki muri ibyo umubano umushakaho ni uwuhe? Buriya reka nkubwire Keza, umuntu wese akunda umuntu bitewe n'impamvu. Hari kandi nta n'umuntu ushobora kuba yagira urugo atarwifuriza iterambere. Njye nifuza ko bibaye bishoboka yazambera n'umugore tugashakana ubuzima, kuko nabonye azi gukora cyane, azi gukora pe, azi gukora, narabikunze. Ushaka umushaka akaba umugore wawe cyane rwose, mukazabyarana. Yabaye abyemera rwose, twazaba inshuti, twakumva mbese ari ibishoboka byemera, atari ukubimuhata, tukaba twanabana nk'umugore n'umugabo, kuko nabonye ashoboye gushaka ubuzima. Ibintu rero byo gushakana n'umuntu, umusore urusha umugore arusha imyaka cyangwa umugore urusha umusore imyaka, ni ibintu nsigaye mbona biharawe cyane, ariko akenshi usanga ababikora baba babikorera amafaranga. Ukumva nka kuno Mama Gaëlle ukavuga ati Mama Gaëlle, ugatera umubare ugasanga afite amafaranga, ukavuga ati rero aya mafaranga ngomba kumwigiraho inshuti, ku bw'ayo mafaranga nyine niho mbese uba uri kubarira. So ngewe ntabwo ari icyo naba ngendeyeho, impamvu ntagendera ku by'amafaranga, gusa ko ntanayafite. Ubu tuvugana kuba tuziranye no kuba twarabaye inshuti, icyo ni ikintu ngewe ngenderaho. Kuba twarakundanye tukaba inshuti ntitaye ku by'uko ari mukuru, ntitaye ku by'uko afite amafaranga, ibyo bintu ntabwo ngewe nigeze mbigenderaho, kubera ko iyo nza kubigenderaho ntabwo mba narafasha yanjye, ahubwo ubwo nari kugenda nyine nkurikiye amafaranga yiwe yaba yari afite, ariko nta nayo yari afite. Nabiri ari kubeshya ngo yari afite amafaranga akajya agenda anyekera amafaranga, biranamutakira ngo ni uburyo bwo kugira ngo nawe yidefande nk'umuntu wahombye nyine.
imikorere y'abagore iba ari mikeya n'imbaraga zabo ziba ari nkeya yabonye ngiye buriya ahita acika intege wenda nanone abona asigaye wenyine abona ko asigaye wenyine niyo mpamvu ugiye ibyo ntanabikomeza cyane cyangwa ngo bimurenganyirize none se buriya kenshi iyo dushatse cyangwa iyo badushatse byanze bikunze umuryango uba ugomba kubimenya nk'uko iwanyu baguhera ukuri umusore uje guteza ingari ibyawe none mu kanya nk'ako guhombya wisubiye uravuga ati nta mpamvu reka umugore mugenze gake ahubwo nongere mwifunge yego amakuru iwanyu uko biri kose ntibarayamenya none ugiye gushaka batabizi ku bijyanye n'uko umuryango wawe wamenya ayo makuru cyangwa se wamenya ko ugiye kubana n'umuntu wakwambuye cyangwa n'umugore ukurusha imyaka ibyo urateganya kubibabwira gute kubibabwira njye ndumva nta byaba birenze kuko buriya urukundo rujya aho rushaka ko hari n'igihe ukunda n'umuntu bakakubwira ngo uriya muntu wakunze ni mubi ariko mu by'ukuri wowe uzi icyo wamukundi kandi iyo ukunda umuntu bakakubwira ko ari mubi we ntabwo ubasha kubibona niyo mpamvu rero ndumva ababyeyi batabigiraho ikibazo kuko ntabwo babyivangamo batazi uburyo twakundanye kandi ikindi iby'amafaranga ubu ntabwo ari byo ndi kurebaho cyane by'amafaranga narabyoroheje nawe niyo mpamvu nshaka kugira ngo nzabonane nawe yumve ko namworohereje ahubwo dusubire dukomeze uko twari tubaye mukomeze uko mwari mubanye mbere n'ibyo byaba byoroshye wa mugani uko kwari ukoroshya ikibazo yego kubera ko burya ubu ngubu ugiye kongera umere nk'uri gutereta bushyashya urumva ko amafaranga yawe uremeye urayashoye navuga ko uyashoye kubera ko nyine wemeye guheba kuko buriya nuguze umukobwa amafaranga ntuzatekereze ko azakwishyura hari abishyura hari n'abatishyura cyane rwose rero niba n'umubwira uti rwose ndagira ngo tubigenze gutya amafaranga n'ujya uyabona icya mbere bizaba birangiye kukwishyura yego byumvikana ko bizanoroha kugira ngo byagorana kuba yabihakana kubihakana bwo ntabwo yabihakana ko umugogoro wonyine wo kukwishyura uzaba uvuyeho asigarane uwo kukwemerera yego no kukwitaho nk'umugabo nyine ubwo mu nshingano yego si byose yego hanyuma aramutse akwemereye watubwira guti ntacyo ndabona nta kazi mfite ndi gushakisha naho ndacumbitse mu rwego rw'imibanire ubwo twasimbutse turi kwibaza aramutse akwemereye mu bijyanye no kubana n'imibereho urumva wabasha kumutunga mu buzima nyine muri ubu buzima ubaye mutaranafatisha turabona n'akazi ari nabwo gifungurwa keza njyewe natangiye mubwira ko ubu tuvugana nkurikije ukuntu muzi cyane uburyo wenda twakundanyemo n'uburyo wenda namukundaga cyane n'uburyo mwiyumvamo nakongera nkaba inshuti nawe nta kintu na kimwe ngendeyeho nkemera ibye byose nkemera kwanza ubundi igisubizo tuzagihabwa nawe kuko wenda njyewe n'ibyo ndi gutekereza ku giti cyanjye wenda nimbimubwira hari ubundi buryo nawe azabyakiramo hari n'uburyo nawe azampamo igisubizo ubwo rero ndumva nazamenya neza cyangwa se nazatekereza kwakira ubuzima ngiye kongera gusubiramo ari uko namaze kuba nakumva igisubizo amaye rero niteguye wenda se ko utazambwira uti ngwino namubonye ngwino nongere mbahuze nanjye nkamubwira icyifuzo cyanjye nkumva uko acyakira ubwo namara wenda kumpa igisubizo nibwo nzajya namenya ngo ese ibintu ngiye kwinjiramo ngiye kongera mbisubiremo nibwo nzamenya ikizakurikira kuko nshobora no kubimubwira rega akabyanga nabwo nanabyanga niteguye kubyakira buri gisubizo cyose azaguha witeguye kucyemera nzacyemera pe ko biri kose wamaramaje kandi buriya ikintu cyose umuntu ashyizemo imbaraga ntabwo gipfa kwanga buriya uragerageza bikanga ariko wagerageje kandi n'umutima wakunze buriya icyo wakora cyose ntibishoboka ntabwo wabireka niba wemeye guheba ukemera ibyo washoye urumva kuko byagenda kose
uba wabyemeye. Turi gusoza, nk'umuntu wifuza kwiyunga nawe, wifuza kureka ayo mafaranga yose ukamukurikira, yego, gira ijambo mubwira. ijambo namubwira nuko nkimukunda, nirengagije byabaye byose, nirengagije ko wenda hari ibyo yemera n'ibyo atemera, isaha n'isaha ngiye icyifuzo mfite ndamutse nkimugejejeho akacyumva, ndifuza ko twazasubira mu buzima nk'ubwo twari tubanyemo. Yego, sinaguca intege ngewe mu mwanzuro wawe. Buriya iyo umuntu afite umwanzuro mwiza ndamushyigikira, n'iyo utari mwiza mugira inama nshoboye, iyo atayemeye nyine nta kindi nkora, ariko muri uwo mwanzuro wawe yego, ndagushyigikiye, nta n'icyo nahinduramo, kandi ubwo reka dutegereze yego, uwe igisubizo cye, niba ari yego cyangwa oya, nibyo bizatuma umenya uko witwara. Kagushimire ku mwanzuro watekerejeho ukavuga ati reka ndeke kuburana nanjye ntamera nk'umugore, abo ugakurikira icyo umutima wawe ukubwira kurusha uko wakurikira ibintu. Kadusoreza hano, ababagira inama muri comment ndabashimira cyane ku nama n'ibitekerezo mugenda mubaha, n'indi nyunganizi yose mwandike muri comment, hanyuma tujye tubasha kumenya nabo babashe kuvuga bati uyu muntu yangiriye inama iyi n'iyi. Kadusoreza hano, tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha.